n'izina ryampamagaye mugiye kubona bafunga abantu biyitiriye ibyo batari byo. Ni ukuri uri kangusuhuze kandi nkwifurize amahoro y'Imana ndetse n'imigisha ituruka ku Uwiteka Imana udukunda kandi ugakurikira ibiganiro byose bica ku Musaraba TV. Wahageze ukore subscribe nimba utarahagera kugira ngo tujye tubana umunsi ku munsi. Nkuko mubizi rero ntabwo mwari mumenyereye kwijwe, ariko kandi naje nje kubaha breaking news. Hamaze igihe kinini cyane hagenda hatungurana umunsi kuba hatunguranye hafashwe umuntu atawe muri yombi. Ejo hakafashwe undi, abahanuzi bamwe na bamwe bakagenda bavuga bati nyamara abantu bakomeje kugenda bakora bino bintu Imana yabwiye ko bagiye gutabwa muri yombi, ariko rimwe na rimwe ntitubyumve tukajyana ibya bindi. Ariko kandi n'urwego rw'igihugu rushinzwe ubugenzacyaha RIB rukomeza ruvuga ati nyamara abantu bakora bino byaha ntibabireke kuko turi maso. Uyu munsi rero hari umwe mu bantu nanone watawe muri yombi wakubaza ngo ninde, ariko nibyo nje hano tega amatwi mbikugezeho, ubundi umenye n'uko ugomba kwitwara, umenye n'uko ugomba gusenga. Ese nkora iki? Ese nitware gute muri iyi minsi? Cyane ko nabwiye yuko urwego rw'igihugu rwa RIB rw'ubugenzacyaha narwo rukomeje akazi karwo, kandi turarushimira cyane mu kazi katoshye baba bari gukora. Urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB rwemeje ko kuwa 31 Ukwakira 2024 rwataye muri yombi Rurangirwa Wilson wambaye nk'umupfumu Sarongo, akaba akurikiranyweho ibyaha 4. Sarongo muramuzi, n'umwe mu bapfumu babyemera kandi bari bazwi mu gihugu cy'u Rwanda. Ibyaha by'uyu mugabo akurikiranyweho birimo kwihesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya, guhindura inyandiko cyangwa gukoresha inyandiko mpimbano, kwiyitirira urwego rw'umwuga, impamyabushobozi, impamyabumenyi cyangwa ubushobozi buhabwa umuntu wujuje ibyangombwa, n'icyaha cy'iyezandonke. Ibyo nibyo byaha uyu mugabo cyangwa se uyu mupfumu uzwi nk'umupfumu Sarongo, ariko yitwa Rurangirwa Wilson, ariko abenshi bamuzi nka Sarongo. Twajya tumubona mu bintu byinshi cyane, tumubona rimwe na rimwe avuga ati we wa mupasiteri ntabwo imbaraga zanjye zirakurusha, akora ibintu byinshi cyane, ariko uyu munsi akaba yatawe muri yombi. Reka basubiremo ibyaha uko ari 4 uyu Rurangirwa Wilson uzwi ku izina rya Sarongo akurikiranyweho. Icyaha cya mbere akurikiranyweho kwihesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya. Icyaha kiri gutwara abantu benshi cyane, cyageze no mu bashumba, naho cyari koze abashumba rwose benshi mu gihe mubabona batabwa muri yombi. Iki cyaha cyo kwihesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya, nyabuna mwitonde. Icyaha cya kabiri akurikiranyweho guhimba cyangwa se guhindura inyandiko cyangwa gukoresha inyandiko mpimbano. Guhindura harimo guhindura inyandiko cyangwa gukoresha inyandiko mpimbano. Icyo nacyo ni icyaha cya kabiri uyu Sarongo akurikiranyeho. Kwiyitirira urwego rw'umwuga, icyo nacyo ni icyaha akurikiranyeho. Impamyabushobozi, impamyabumenyi cyangwa ubushobozi buhabwa umuntu wujuje ibyangombwa, n'icyaha cy'iyezandonke. Ibyo ni ibyaha witwa Sarongo akurikiranyweho. Twatubwira ko yamaze gutanga muri yombi nk'uko tubikesha RIB. Umuvugizi w'urwego rw'ubugenzacyaha kandi RIB Dr. Murangira Bitsiyeri yabwiye itangazamakuru koko uyu mugabo yatawe muri yombi nyuma y'iperereza ryari rimaze iminsi rimukorwaho rishingiye ku birego abantu bamurega. Yari amaze igihe kinini cyane abantu bagenda bamurega, RIB nayo ikora akazi kayo mu iperereza yari imaze iminsi ikora, ikaba yamutaye muri RIB. Umuvugizi wa RIB mu ijwi rye ati yafashwe nyuma y'iperereza ryari rimaze iminsi akorwaho
aho yarerwaga n'abantu batandukanye, akabizeza ko ari umuvuzi gakondo afite imbaraga zidasanzwe zo kuragura cyangwa zo kuraguza ibye, ndetse n'ubushobozi bwo kuvura indwara zitandukanye, akavura inyatsi, akavura inyatsi, akaba ngo afite n'imbaraga zo gutanga urubyaro. Iryo ni ijwi ryamurangera. Ikibabaje muri ibi byose, uyu Sarongo wasangaga yamamazwa cyane n'imbuga nkoranyambaga nk'umuntu udasanzwe. Sarongo kugeza uyu munsi afungiye kuri sitasiyo ya RIB ya Nyamata, aho asanzwe atuye mu karere ka Bugesera, umurenge wa Nyamata, akagari ka Nyamata, umudugudu wa Rugarama ya kabiri. Aho hantu niho afungiye. Ni mu gihe ibikorwa yabikoreraga mu kagari ka Maranyundo, umudugudu wa Mayange, akaba yarafatanywe impu z'ibisimba, amacupa atandukanye arimo ibyo yita imiti, amagi n'inkono. Yafatanywe impu z'ibisimba, amacupa atandukanye arimo ibyo yita imiti, hakiyongeraho amagi ndetse n'inkono. Umuvugizi wa RIB Murangira Bitseri wabitangaje. Kugeza ubu iperereza racyakomeje ngo akorerwe dosiye ishyikirizwe ubushinjacyaha. Sarongo afunzwe nyuma y'aho umuvugizi wa RIB aherutse gutangaza ibice 5 urwego ruri kwibandaho cyane bigaragaramo ibyaha hifashishijwe imbuga nkoranyambaga. Minsi ishize umuvugizi wa RIB ibintu yarabitangaje, avuga ibice 5 bari kwibandaho cyane. Ibyo bice nice cy'imyidagaduro, abahanzi nyine barimo baririmba. Igice umuvugizi wa RIB yavuze ko nacyo bari kukibandamo, igice cy'imyidagaduro, kuko kirimo ahantu hari gukorerwa ibyaha cyane. Iyobokamana n'ivugabutumwa, igice cya kabiri umuvugizi wa RIB yavuze bari kwibandamo cyane. Kwamamaza imbaraga zidasanzwe n'ubupfumu, igice cya 4. Cya 3 gukangisha, gusebanya hakoreshejwe amashusho y'ubwambure no gukwirakwiza amashusho y'urukozasoni. Ibyo ni ibice umuvugizi wa RIB yavuze bari kugenda bibandaho. Tugenda tubereka hano bimwe mu bikoresho bafatanye uyu muvuzi cyangwa se uyu mupfumu Sarongo. Ni mugende mubibona muri screen, magena mubibona. Biteye ubwoba. Ni ibikoresho biteye ubwoba. Nyabuna reka twirinde ibyaha, cyane cyane ibyaha bikorerwa ku masocial media. Babutangarize ko umuvugizi wa RIB nk'uko yabivuze, urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha narwo ruri maso. Komeza ukurikirane ibiganiro byacu tunyuza ku Musaraba TV ya Breaking News muri gitondo, ariko kandi ibiganiro byacu tubibagezaho. Reka bibutse yuko mugomba gusenga, mugomba kubaha Imana ndetse mukubaha n'abantu. Ubugingo buzima mu mubiri muzima. Ntacyo wakora, ntacyo wageraho utizeye Imana. Iyo wizeye Imana ugasenga, ukaba maso, ugatinya icyaha, ibyo byose bigenda bikurinda gukora icyaha. Nyabuna reka tubahe Imana, tugendere mu nzira z'Imana, tunyurwe nuko tunyurwe n'ibyo Imana yaduhaye, hato tutijandika mu byaha. Iyo umuntu yanyuzwe ntabwo apfa kwijandika mu byaha. Nyabuna reka tunyurwe n'ibyo dufite, tunyurwe n'ibyo Imana yaduhaye, twere kurarikira ibitari ibyacu bizaturinda kwirinda ibyaha no gukora ibyaha. Imana y'umugisha, ndabakunda cyane. Ni Bene Pasuhuza. Ciao ciao.